Yesu ashimwe bade data muri muzu y'Imana hanyuma namwe bari kuri Kwizera Yesu TV turasuhuje mwese mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana tudatinze reka nsabe umukozi w'Imana atambuka asome tubone gusobanura mu izina rya Yesu turasoma mu wa Filipi igice cya gatatu umurongo umwe wa makumyabiri reka tuhasome mu izina rya Yesu naho twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje umukiza ko azava ari we mwami Yesu Kristo amen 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 Yesu ashimwe cyane amen naho twebweho Pawulo yamaze kwitegereza asanga abantu bose burya ntago ari mu gatebo kamwe bivuge gutyo Pawulo yamaze kwitegereza asanga abafilipi nawe ubwe cyangwa se abakijijwe ubu noneho ni twebwe nge namwe mukunda Yesu mwe mwamwemeye ngo naho twebweho iwacu ni hehe iwacu ni mu ijuru amen amen iwacu ni mu ijuru aho dutegereje ko umukiza wacu azava kandi umukiza wacu ni Yesu Kristo amina umwami wacu amina naho twebweho ni ijambo ryiza cyane icyama nawe ukaba bavuga ngo naho twebweho icyama nawe ngo ntuve muri abo ngabo bavuga gutyo kuko abo ngabo ni abanyamugisha amina naho twebweho twebwe bamenye Yesu twebwe bakiriye Yesu twebwe bakijijwe twebwe bizeye Yesu umwami n'umukiza twebweho ubwo twavuye muri rwanda rwa giseseka naho twebweho iwacu ni mu ijuru ubwo nubakora bafite abandi ahandi hatari mu ijuru iwacu ni mu ijuru nuvuga ngo abandi bafite aha aho bita iwabo cyangwa hitwa iwabo hatari mu ijuru ariko ni habi aho hantu ariko twebweho naho twebweho iwacu ni mu ijuru aho dutegereje umukiza wacu azava umukiza wacu ntabwo azava ikuzimu umukiza wacu azava mu ijuru turamutegereje rero amina dufite amahirwe kuba dutegereje gutegereza aho dutegereje umwami wacu azava naho twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje umukiza azava ntabwo ari ahandi sikuzimu si ahandi ni mu ijuru niwe umwami wacu Yesu Kristo Yesu ashimwe cyane uyu munsi ngiye kuvuga ku ijambo ubwenegihugu iwacu umuntu wese ashimishwa no kugira ubwenegihugu iyo uri udafite ubwenegihugu ushakisha uburyo ubona ubwenegihugu kuko ubwenegihugu nibwo buhatse ubuzima bw'umuntu iyo udafite igihugu ntacyo uba ufite iyo udafite aho ubarizwa ntacyo uba ufite iyo udafite ubwenegihugu uba ubuze ikintu gikomeye umuntu aramutse abashe gukwiba ubwenegihugu aba akwibye ubuzima bwawe ubwenegihugu ni ngombwa Pawulo amaze kwitegereza avuga ati twebwe abakijijwe dufite iwacu dufite ubwenegihugu dufite iwacu dufite igihugu bene data agira ngo umunsi bakomeze ndabizi muri iyi si turi kunyeganyega benshi turi kunyeganyega abagabo bari mu kuvugwa bari kubasebya abandi bari guhemukirwa abandi baranzwe abandi barasuzugurwa abandi bafite ibibazo bitandukanye abandi bararwaye abandi barafunze bari muri gereza abantu bafite ibibazo byinshi muri iyi si ariko Pawulo aravuga ngo n'intambara ni iki byose n'ubuhunzi ni iki ariko Pawulo aravuga ngo ariko noneho twebweho naho twebweho iwacu ni mu ijuru nubwo turi muri iyi si muri ibyo mumaze kuvuga ariko iwacu ni mu ijuru iwacu ni mu ijuru bene data kugira ngo uyu munsi bakomeze iwacu ni hehe iwacu ni mu ijuru dufite ibibazo ntabwo turi iwacu ubu ngubu ntabwo turi mu bwenegihugu bwacu turi ahandi hantu
turi guhura n'ibibazo nyine bishobora kuba bihari bitewe n'uko niko hateye ariko iwacu suku hameze amina iwacu suku hameze yes eh mwihangane abacicuye bugufi mwese mwihangane iwacu ni hehe mwijuru ndaho twebwe hiwacu ni mwijuru iwacu ntabwo ari mwisi iwacu ntabwo ari mwisi iwacu si muri Afrika iwacu si Burayi iwacu si muri Amerika iwacu si muri Aziya iwacu si muri Australia iwacu ni mwijuru ngo niho dutegereje umukiza wacu ko aza haleluya turagutegereje kandi agiye kuza amena dutegereje umukiza wacu ko azava turamutegereje mwihangane turamutegereje ubwenegihugu nibwo ngiye kuvugaho uyu munsi ubwenegihugu bw'abakristo abakijijwe mwese mufite ubwenegihugu bwo mu ijuru abakijijwe mwese mufite igihugu yes dufite igihugu imana yabwiye Abrahamu iti nguhaye igihugu iki gihugu kizaba icyawe n'abazagukomokaho bose igihugu cy'i Kanani mu buryo bw'umwuka biraza bivuga ngo Yesu baravuga ngo abamwemeye bose bagakizwa niho paramo kuvuga ngo twebweho iwacu ni mu ijuru Kanani yacu ni ijuru ntabwo turi gusezera ngo Kanani yo muri Palestine turi gusezera ngo ubwenegihugu butari ubwo muri Palestine ahubwo ubwenegihugu bwo mu ijuru Yesu ashimwe ubwo muri icyo gihugu cyo mu ijuru harimo ubwami nta gihugu kitagira ubuyobozi igihugu cyose gifite ubuyobozi ijuru iwacu mu ijuru iwacu hari ubuyobozi hari umwami hari imana hari imana hari ubwami turi mu bwami bw'imana ariko turacyari mu isi turi mu bwami bw'imana bwo mu ijuru ariko turacyari mu isi ariko dutegereje umukiza wacu ko ariho azava muri iki gihugu cyacu nyine niho azava aje kugira gute kutujyanayo amena amena dushonje duhishiwe amena dushonje duhishiwe ubwo ubwami bwo mu ijuru hari ibyiza byinshi hari umunezero mwinshi abantu barababyina barabishimye bizima bakuru makumyabiri na bane bose bahita bahora mbese ni umunsi mukuru gusa ni ubukwe bwa buri munsi ni umunsi nta manywa nta joro nta mwijima ni ukuvuga ngo nta manywa igihe cyose umucyo w'imana niwo umuritse ubwo nta joro ribayo ni umucyo gusa w'imana uhamuritse bahora bishimye nta kunanirwa bahora mu byishimo baradutegereje natwe twiteguye kuzajyayo naho twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje ubundi kuba dutegereje ko umukiza wacu ariho azava dukwiye no kuba duhanze amaso iyo dukwiye guhanga amaso aho umukiza wacu azava dukwiye guhanga amaso aho umukiza wacu azava umuntu umwe yigeze kuvuga ngo umukristo mwiza akwiye kuba ahagaze ku isi ibirenge bihagaze ku isi igihimba cyose nyine gutya bikaza ariko byagera ahangaha hakaba hari mu ijuru duhagaze ku isi ariko umukiza wacu hazava ni hehe dukwiye kureba aho ngaho nyine dukwiye guhanga amaso aho umukiza wacu azava dukwiye kuba duhagaze ku isi ko turacyayiriho byanze bikunze turacyayiriho ariko guhera hano amaso ubwenge bwacu n'ibindi byose n'amaso n'iki byose dukwiye kuba turi mu ijuru kuko umukiza wacu niho azava kuba duhagaze ku isi ariko imitekerereze yacu iri mu ijuru kuko niho ubwenegihugu bwacu dufite igihugu dufite umwami imana hanyuma kandi nubwo tukiri mu isi ariko turi abaturage b'ijuru dukwiye kuba dufite imirimo turi gukora hano kuri iyi si nk'abantu bari gukora imirimo ahantu hatari iwabo ariko bari kwitegura kujya iwabo ntabwo ntukwiye kwicara hano burambye umere nk'uzahaguma aha si ho tuzaguma kora byose ariko usa nk'ugira vuba kuko dutegereje umukiza wacu ko agiye kuza dukore byose ariko
gifuwa vuba dusiganwa n'igihe kuko umukiza wacu ari kuza umukiza wacu kandi wazaza avuye muri ubwo bwami bwo mu ijuru aje kutujyana iwacu mu bwene gihugu bwacu bw'ijuru tugiye kujya tugiye mu bwami bw'ijuru mu bwami bwacu mu gihugu cyacu cy'ijuru ubwene gihugu bwacu ni ijuru ntabwo ari isi muri isi tugomba kubaho gute dukwiye kubaho nk'abaturage b'ijuru abaturage b'ijuru bari kumwe n'abaturage b'isi turavanze ene mpamvu Yesu yavuze ngo umunsi umwe uzagira gutya ufate intama zivangure mu ihene cyangwa intama zijye iburyo ihene zijye ibumoso kuko muri isi harimo abafite ubwenegihugu bw'ijuru hari n'abafite ubwenegihugu butari ubw'ijuru turacyavanze ariko abategereje abafite ubwenegihugu bw'ijuru dutegereje ko umukiza wacu azava muri ubwo bw'ijuru aje kutujyana ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru mujye mubyibuka ndagira ngo mbare mu mutima umeze gutya ntimukajye mwibagirwa ko iwacu ari mu ijuru naho twebweho iwacu ni mu ijuru mujye mubyibuka kuko iyo utabyibutse ugira ibibazo byinshi kuko iyi si ntabwo turi comfortable kuri iyi si hari ibibazo byinshi hano kuri iyi si kuko si iwacu ibintu byinshi biratujena kubona umuturage w'ijuru ukaba uri mu isi byanze bikunze dufite ibibazo byinshi kuko turi ahantu hatari heza hatari safe kuko ntabwo turi iwacu ariko nanone kuba turi muri iyi si ariko turi abaturage b'ijuru ibyo byose dufite za hari za privilege dufite hari ibintu byinshi dufite nk'inyungu kuba byonyine tuzi ko turi ab'ijuru ni privilege ni ikintu cyo kwishimira gikomeye dufite kuba turi muri iyi si ariko tukaba tuzi ko turi ab'ijuru iyi si ntacyo itubwiye iyi si ntabwo dukanga iyi si ntabwo itubera umutwaro kuko si iyacu nababwiye ko dukwiye kuba muri iyi si nk'abantu bari kwitegura kujya iwabo turi gukora byose ariko dusiganwa n'igihe kuko tuzi ko tugiye kuva muri iyi si tukajya iwacu turakora byose dusiganwa n'igihe kuko ahangaha siho tuzaguma ibyo dukora byose kugira ngo tubashe kubaho muri iyi si birumvikana ariko dukwiye kuba turi gukora ibintu bidutegurira kuzaba iwacu neza icya mbere ni ugukizwa icya kabiri ni ugukora umurimo w'imana kuko umurimo w'imana mu byo imana ituma mu bituma iba dutinza kuri iyi si harimo umurimo w'imana harimo imirimo myiza kuko utagifite imirimo myiza yo gukora kuri iyi si utagifite umurimo w'imana wo gukora kuri iyi si imana yagucyura kuko nta mpamvu niba iwacu ari mu ijuru ukaba nta mirimo ugifite hano ku isi imana irakujyana nabwiye abantu ngo tujye twiteganyiriza twishakire imirimo abashaka gutinda kuri iyi si nabyo si bibi gutinda kuri iyi si ariko gukorera amakamba ntacyo bitwaye ni byiza ahubwo cyane tujye twishakira imirimo kugira ngo imana yere kugira impamvu yo kuducyura kugira ngo tubone dukore imirimo myinshi duteganye tuzakora ejo n'ejo bundi mu myaka 30 uvuga uti nzaba nkora ibingibi ukore gahunda ndende imana isangwe uri bizi imana isangwe urahuze ufite ibintu byinshi ugomba gukora mu by'ubwami bw'imana hano kuri iyi si imana ivuga iti uyu muntu ndabona afite gahunda nyinshi reka mbimuritse kuko nta nyungu imana ifite kugira ngo ikujyane utarangije ibyo watangiye kandi ifitemo inyungu kuko imana ireba inyungu zayo mbere na mbere ngo iyo ukoze iyo ubaye umuntu ubaye umuntu uzi kureba kure ukavuga uti nzi ko imana ikunda ibingibi reka mbiteganye nzabikore rwose zashoboza kandi ugakora purani ukavuga uti nzakora ibingibi umurimo w'imana ndashaka gukora ibingibi n'ibi ndashaka n'ibingibi niyo byakubana byinshi nta kibazo wenda bakagufasha imana ishobora kuba ifite umuntu ndabona agifite byinshi reka mbimuretse iyo urangije imirimo ugomba gukora kuri iyi si y'ubwami bw'imana imana iragucyura nubwo buryo umuntu acyura imana imucyura ari uko arangije cyangwa se ari uko imana ibona nta kindi agishobora gukora ku isi kuko imana ibona byose ko wabirangije iragucyura ubwo abashaka gucyurwa vuba murekereho ibyiza ni uko twakora umurimo w'imana full time tukazacyurwa ariko tunagereje kure dukora byinshi tumaze gukora byinshi tukaba nka dawidi imana yamubwiye ngo
ngo nzakureka rwose ubeho umara imyaka myinshi ngo uhekenye imyaka ngo imyaka uyihekenye ngo hanyuma uzataha ushaje cyane. Dawidi rwose yatashye ashaje cyane cyane yumva avuga ati mva nta kishigaje rwose ndumva Imana ishatse yanjyana. Ibyo gukenyuka ntabwo birimo, ntabwo ushaka ko mukenyuka, mushaka imirimo mukore mu murimo w'Imana, mwe gukenyuka muzatahe murangije mukoze byinshi, muzatinde kuri iyi si mukorera amakamba, kuko amakamba tuyavana hano ku isi. Ubwami bw'Imana tuzabujyamo, ariko ntituzaba tureshya, bizatuba n'ibyo wakoze muri ubwo bwami hano kuri iyi si. Ubwo abakora byinshi muri iyi si, abafite imirimo myiza mukora myinshi, abavuga ubutumwa, abakora imirimo myiza myinshi, ayo ni amakamba agenda abandikirwa. Nimugira mwe muzasanga benshi babarusha amapeti bitewe n'ibyo bakoze byinshi byiza muri iyi si. Umurimo w'ivuga butumwa ni wo wa mbere, hagakurikiraho ibikorwa byiza byinshi, gufasha abantu, gusura abarwayi, gusura abafunzwe, imirimo ni myinshi, imirimo ni myinshi, ni byinshi. Muyishakisha irahari rwose, mushake imirimo, mwishakire imirimo kugira ngo Imana ikomeze kubaha kurama kuri iyi si, mukora imirimo myiza, muzazamurwe mufite amakamba menshi. Amen. Yesu aje bibi. Amen. Iwacu ni mu ijuru. Ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje ko umukiza wacu azava. Yesu ashimwe. Amen. Hari ibihugu bikomeye bimwe na bimwe, iyo ufite ubwenegihugu bwabyo, iyo ugeze hanze urubahwa. Umunavuye muri kino gihugu, ntabwo mvuga icyari cyo yenda batavuga muri ahangaha mwebwe mu ndege, bati mwebwe muca ahangaha, nuko abandi bati mukomeze mukubuza aho ngaho abandi. Kubera ko uvuye mu gihugu cyubashwe ku isi, cyubashwe kubera ko ufite ubwenegihugu bw'igihugu gikomeye, ugira agaciro cyane kurusha abakomoka mu gihugu kidakomeye. Mwese muri abantu koko, kandi umuntu wese afite agaciro, ndabyumva. Ariko hari igihe bamwe bakaba bavuga bati uyu muntu wakomoka muri iki gihugu, mugerageze mumuhe ibyo akeneye rwose, ibintu nk'ibyo mbese. None twebwe dufite ubwenegihugu gahe bwo mu ijuru. Hano muri iyi si nubwo badusuzugura turakomeye, ariko abazi ubwenge ntabwo badusuzugura. Kandi hari n'abagusuzugura ariko bagutinye, baba batumva nubwo tumusuzugura ariko uriya muntu ni uw'ijuru. Turamusuzugura ariko ni umukozi w'Imana. Bakagusuzugura ariko bagasigara bafite igitima kidiha, turamusuzugura ariko ikintu dukoze ni kibi, dusuzugura umukozi w'Imana. Kuko dufite ubwenegihugu, buruta ubwenegihugu bw'igihugu cya mbere kuri iyi si. Dufite ubwenegihugu bwa hehe? Bwo mu ijuru. Turakomeye. Ntimukajya musuzugurwa, nawe ngo mwisuzugure. Murakomeye. Ngo ariko twebweho ubwenegihugu bwacu ni hehe? Ni mu ijuru. Niho dutegereje ko umukiza wacu azava. Ntabwo tuzategereza tumutegereza avuye hirya no hino, tuzamutegereza avuye mu ijuru aje kutujyana. Yesu ashimwe. Hari igihe abantu bagusuzugura, hari igihe abantu bakwanga. Nari nsubara mwanzi, nari nsubara musuzuguye. Turi muri pozisiyo mbi cyane mu ngo kuri isi. Turi ahantu hatari iwacu, turi ahantu hari dangerous, turi ahantu hatari heza. Impamvu numva ngo ibintu byose ni agresive kuri twe, ibintu byose biraturwanya, kuko ibintu byinshi nyine biratubagamiye kuko nibyo muri iyi si. Turabijura ko bakiri mu isi, turabijura ko turi mu isi. Turi abaturage bijura ko dukikijwe n'ibintu by'isi, turi abaturage bijura ko dukikijwe n'abantu b'isi. Nuva turi muri pozisiyo, ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kubaho. Anything can happen. Nuva ngo ikintu icyo ari cyo cyose, ntuzatungurwe, ntuzikange, ubonye hari ikintu kikubaye. Turi muri pozisiyo itari nziza, turi ahantu hatari heza, turi mu isi kandi turi ab'ijuru. Niba ushaka gukiranuka neza, uzabangamirwa n'abadashaka gukiranuka. Nushaka kuba umuntu mwiza, nayo isi ukunda abantu,
aha abantu bazakwagira ko utangana abantu bazakwagira gutagiye mu muri position yabo yo kwanga umuntu abantu bazakwagira gutagiye mu bintu ibintu bibi bakwangiye bati kuki atadufasha kuki turi gukora ibintu nk'ibi byo gushyira hamwe gutya uyu muntu akajya hari akajya ku ruhande nuba hari ibintu hari agression nyinshi zizatuzaho kuko zituangabire kuko twashaka gukora ibyijuru kandi turi mu isi byaza rukunze we have to fight hari ibintu byinshi bizatubangamira uzabona umuntu wa kwanza utazi ikintu akwangiye akwangiye iki yagiye kunywa ntimujyana iyo mubagiye gukora inama yo gukora ikintu kibi ntuza cyangwa banakubwira ko bavuga ati ntabwo ashobora kuzuriya duha nuba hari ibintu bizatubangamira byinshi kuko nako dushaka kubibangamira bitewe n'inyungu z'Imana bityo rero tugomba kwitegura ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kubaho kuko turi muri pozisiyo yo gushaka ubwami bw'Imana tubwerekana mu isi isi idashaka ko tubwerekana yego bityo dufite ikibazo gikomeye hari abantu batazashimishwa n'ibyo dukora uriya muntu umeze kuri avurema ujye kuba akora ibintu byafasha abantu muri ubu buryo akaba yibereye mu bintu by'Imana gusa yagumye kuba dufasha muri ibi ngibi ariko ibyo yagiyemo hari abantu batazakwishimira kuri iyi si hari n'ibintu bizakubangamira byinshi kubera ko uri gushaka inyungu z'Imana aho zidafite uburyo bwo kwisanzura isi iberewe no gukoreshwa na Satani kuko ibyinshi birimo Satani arabikontrola ubwo rero ugenda ubibangamira nawe birakubangamira nuvuga ngo ntukajye muvuga ngo kuki iki kimbayeho rwose kuki umuntu anyanze kuki umuntu asuzuguye kuki umuntu amvuze ijambo gutya kuki umuntu umubwiye ngo afashe ikintu ntakimfashe ni ibyo byose nyine kuko barabona mudahuza sisiteme turimo ntabwo iri ku macinga na sisiteme y'ijuru biragongana ngo kuko by'umwuka ashaka si byo iby'umwuka ashaka kamere si byo ishaka n'ibyo kamere ishaka si by'umwuka ashaka bityo rero wowe ni ukuvuga ngo ufite ikibazo ntabwo ufite ikibazo ni ufite umukoro ukomeye wo kwemera guhangana iyo bibaye ngombwa yego kuko niba haje inyungu z'Imana uzahangana n'inyungu za Satani uzirwanya yego ariko none dufite amahirwe kuko ubwo bwami bw'Imana turi kwerekana kuri iyi si ntabwo turi twenyine yego kuko Yesu yavuze ngo ndi kumwe namwe iminsi yose amena Yesu ati ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi ni muri mwenyine muzafayitinga ariko nzaba mpari muhumure ubundi mujya no mu nkiko si mwe muzavuga ujya uzavuga mwihangayika bazabanga nanjye baranyenze nanjye bazabanga koko kuko nta muntu utashobuja nta mugaragu uzaruta shebuja ni kuko nanjye baranyenze nanjye bazabanga ariko muhumure ndi kumwe namwe iminsi yose Yesu ashimwe n'uyu munsi Yesu ari kumwe natwe n'ubu none Yesu ari kumwe natwe ndi kumwe namwe iminsi yose uyu munsi Yesu ari kumwe natwe hano ejo azaba ari kumwe natwe n'ejo bundi kugeza agarutse azaba ari kumwe natwe atugane mu ijuru ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje ko umukiza wacu Yesu ashimwe cyane umukiza wacu agiye kuza isi izaturwanya hari n'ibizababaho mutatekerezaga rwose ariko dufite ibyiringiro Yesu ashimwe dufite ibyiringiro yuko icyaza cyose Yesu ari kumwe natwe amena Yesu ni umurwanyi ntacyanesha Yesu ntacyo ubusa abantu bakwifuza gupfa ni bangahe sogira kuba uriho nuko abantu babyifuza bose niba bose byari igitangaza ariko icyoze cyo nuko kuba umuntu ariho ni ubushake bw'Imana ubushake bw'Imana butumye uriho ubushake bw'Imana butumye uwo uriwe uyu munsi ubushake bw'Imana butumye ugera ku ntera ugezeho uyu munsi nubwo abantu batabishaka nubwo sisiteme y'isi itabishaka ariko ugenda sisiteme igenda icika intege kubw'imbaraga z'Imana
mbaraga z'Imana zitanyeganyiza sitemo yisiga hungabana yes ati nubatse itorero kandi n'imbaraga zikuzimu ntago zizaribasha ati nubatse itorero ntago n'imbaraga zikuzimu zizagiregeza ko ntago zizabibasha uba abantu bifuza ko wagwa ni benshi abagutega imitego abashushanya uburyo waba kugusha ni benshi ariko ntibazabishobora amina yesu ati ndi kumwe namwe iminsi yose amina naho twebweho iwacu ni mu ijuru niho dutegereje ko umukiza wacu azava niwe mwami wacu yesu kristo dusenga imana mwami yesu urakoze cyane kutwibutsa ko wacu ari mu ijuru amina niho dutegereje ko umukiza wacu azava ari wowe yesu yesu shimwe ndasabye mwami kugira ngo abantu bari kumva ijambo ryawe bakijijwe uyu mwanya bagire ibyiringiro bagire gukomera mu mutima bumve ko dufite bwene gihugu bw'ijuru kandi ko umukiza wacu agiye kuza kugenda itorero rye akatugeza mu ijuru tubashe guca muri iyi si tunesha duce muri iyi si dutsinda duce muri iyi si dukomeye duce muri iyi si tutikanga duce muri iyi si ntabwo badufite kuko iwacu ni mu ijuru yesu mwami wacu ndakwiza kugira ngo iri jambo ryawe urerekeze wigishe buri wese buri wese umwereke umwibutse yuko nubwo turi muri iyi si ariko iwacu ari mu ijuru ubwenegihugu bwacu ni mu ijuru kandi ugiye kuza kujyana ubwoko bwawe utugeze iwawe maze tubane iteka ryose mu munezero udashira uwo tutabona muri iyi si uwo munezero tuzawubona mu ijuru kandi by'iteka ryose byamaje mu izina rya yesu amen.